Yego, ibihe byiza cyane kandi rwose none amahoro y'Imana, nshuti mukunzi, wowe ukomeje kudukunda ukaba ukurikiye ibiganiro byacu hano kuri Mukakarangwa TV. Turabasuje rero, tubifurije amahoro y'Imana rwose, guhirwa, umugisha, ni ukuri Imana itanga bibane namwe. Ni iby'igiciro gikomeye kuba muri kumwe natwe hano kuno muyoboro wacu kandi wanyu. Nkuko mubibona rero, kuri kamera yanyu cyangwa se ku nyakiramashusho yawe, turi kumwe n'umukozi w'Imana. Hajyaga bambwira ngo umuntu mukuru ngo arivuga. Buriya mu kanya ari butwibwire, anabasuhuze mu buryo Imana yamushyizemo, ubwo we arabyumva kundusha. Rero ni umuco wacu, dutangira dusenga, turagiza Imana gahunda tuba tugiyemo. Turabizi ko ari gahunda iba itoroshye, ariko kandi twanasabira umugisha n'abo turi kumwe. Reka rero mbanze nsenge dutangize gahunda, hanyuma nawe turahita tumwakira anadukomereze n'icyo Imana yamushyize ku mutima. Mwami Imana yacu, turagushimiye ko uri Imana ikomeye, igira neza kandi ishobora byose. Wahozeho kuva na kera kugeza n'ubu, kandi mu bumana bwawe ntuhinduka. Yesu, uko wari uri kera n'ubu ni kuri, bivuze ngo ukugira neza kwawe wari ufite na kera n'ubu ngubu kuracyahari. Nyemerera ugirire neza buri muntu wese ukuri iki kiganiro mu izina rya Yesu Kristo. Ikimureba cyose mo hano acyumve, ntikimucike. Turakwinginze rero kugira ngo ubane natwe mu gutangira ndetse no kugeza aho turaba dusubikiye, kuko n'ubu tuzongera tugasubukura mu bindi biganiro biri imbere. Bana n'umukozi wawe, umurinde cyane kandi umwuzuze imbaraga. Mwami Imana, imbaraga z'Umwuka Wera zibane nawe muri we, muri byose avuga, mu byo ari ubatekereza byo kubwira ubwoko bwawe. Ndakwinginze kugira ngo ube uri kumwe nawe kandi ube hamwe nawe. Ndagushimiye kuri Imana nziza yumvise gusenga no gusaba kwacu mu izina rya Yesu. Urakoze, amen. Umukozi w'Imana, ni karibu. Muribwira abantu umurimo mukora, aho muwukorera, hanyuma noneho mujye mwabaganiriza. Ni karibu. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Nitwa Reverend Pastor Yaramvunjiye Dawidi. And Reverend Pastor. Imana iduhana umugisha. Nkorera umurimo w'Imana mu itorero wanje. Dukorera i Bumbogo. Imana iduhana umugisha. Nshuhuje Reverend Pastor Shafi Nitanga, ni inshuti yanjye. Nshuhuje na Theogene Niringiyimana, atuye amajyaruguru hariya za Ibwenda. Anshuhuje korali Ibitangaza Ingarama muri Gatsibo n'umushumba waho Pasitoro Mwamuhaye Yesu Joseph. Imana iduhana umugisha. Amen. Ntibyari byoroshye rero kuboneka, umwanya bari mukeya kubw'inshingano nyinshi. Ariko uyu munsi Imana yangiriye neza. Uyu munsi bibaye ngombwa ko tuboneka tukavuga gukora kw'Imana n'imbaraga z'ijuru. Ndishimye, mbazaniye ijambo rero ryo mu Byakozwe n'Intumwa, ibice 3, turahera ku murongo wa mbere. Rivuga ngo Petero na Yohana bakiriza ikirema ku irembo ry'urusengero. Nuko Petero na Yohana barazamuka bajya mu rusengero mu gihe cyo gusenga, aricyo cy'isaa 9. Hariho umuntu wavutse aremaye ibirenge, yarahekwaga agashyirwa ku irembo ry'urusengero ryitwa Ryiza, kugira ngo asabirize abinjira mu rusengero. Abonye Petero na Yohana bagiye kwinjira mu rusengero, arabasaba ngo bamuhe. Petero na Yohana baramutumbira. Petero arababwira ati, Petero aramubwira ati: "Uturebe." Abitaho agira ngo hari icyo bagiye kumuha. Petero aramubwira ati: "Ifeza n'izahabu ntabyo mfite, ahubwo icyo mfite ndakiguha. Mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, haguruka ugende." Amen. Maze amufata ukuboko kw'iburyo, aramuhagurutsa. Uwo mwanya ibirenge bye n'ububumbamburi birakomera, arabandaduka, arahagarara, aratambuka, yinjirana nabo mu rusengero. Aratambuka yitera hejuru, ashima Imana. Abantu bose babona agenda ashima Imana, baramumenya ko ari we wajyaga yicara ku irembo ry'urusengero rwitwa Ryiza, asabiriza ngo bamuhe. Barumirwa cyane, batangazwa n'ibimubayeho. Tuvuge ngo amen. Amen. Uyu yari umuntu yari aremaye. Mu by'ukuri ntabwo byari bimworoheye. Yicaye, abagabo nabo bajya umugambi, baravuga bati: "Reka uyu muntu tujye tumuheka, tumujyane ku rusengero, ibyo azajya abona ahari natwe twabaho." Noneho ikibazo, uyu muntu ibyo bamuhaga ku rusengero, kubera ko yari aremaye, yari aremaye, atanarebaga. Wari uzi ko ibyinshi banabyitwariraga? Birumvikana. Bamuhaga ibyo babonye. Kuko urumva bari bahamujyanye kugira bari ngo nabo bishakiremo indonke. Nabo bishakiremo ibyabo. Arangije, ariko umunsi umwe utagira uwa kabiri. Reka mbabwire, iyi Mana iyo ije gukora, ntabwo itegura ngo nzaza mu kwezi gutaha. Aka kanya niwicara muri iri jambo, dore n'ubundi turi mu gihe cy'isaa 9. Amen. Turi mu gihe cy'isaa 9. Ni isaha y'ibitangaza. Ni isaha yo gukora kw'Imana. Reka nkubwire wowe unaniwe, ngo uyu nguyu ngo yarinjiye, amajije kugera ku rusengero, abona Petero na Yohana, ariko baramubwira ngo nubwo tureba twambaye neza, wenda bari biyambariye agakote keza nk'uko nanjye nicaye ahangaha. Ubu aka kanya ufite ukuntu ngo ukambwira ngo mpereza 100,000, agize ikibazo cy'100,000, simba aka kanya nayabona. Ariko hari icyo dufite Kirisito yadushyizemo. Amen. Aka kanya hari ibyo mfite, nahamagara Imana yo mu ijuru, ifite amafaranga muri BNR arimo. Njye ntabwo njya nikebagura ngo amafaranga, iyo aya mafaranga arahari, aya ngaya Arahari. akorwa n'intuza yarahari. Arahari. Amafaranga bano wibunzwe umutima n'amafaranga. Imana ifite inzira zirenga 1000. Nibyo. Arangije ngo babo baramubwira ngo ifeza n'izahabu ntabyo dufite, ariko icyo dufite turakiguha. Mu izina rya Yesu. Aka kanya hari umuntu ubabajwe n'amadeni, ari kubona bagiye guteza cyamunara. Aka kanya hari umuntu bahaye préavis, ari kubona nta nzira, nta na bwerekeza abana. Umunsi umwe byigeze binyobera. Nari mfite abana, noneho nkagenda nkaza nkakubwira, ariko wambabariye ukampa inzu, ko mu cyumweru gitaha nzakwishyura. Kandi inzu nangahe? 2000 francs Rwanda. Yo. 2000. Ukayimpereza ati nta kibazo, mu cyumweru gitaha uzayampa. Icyumweru cya mbere kigashira, icya kabiri, icya gatatu, icyumweru cya kane nabona nayabuze, nakubwira ngo wambabarira nkigendera, ko mbona nayabuze. Baba. Kambwira ati rero igendera amahoro. Ubwo niba nari nahitaga mpindura karitsiye, umudugudu nabaga ndimo narahinduraga nkajya mu wundi, nongera nkasangayo nyir'ibyondo, nkamubwira ngo wambabarira ukampa inzu, ko mu cyumweru gitaha nzakwishyura. Akandeba, akangirira impuhwe. Uy, reka mbabwire bene data, uyu munsi hagira umuntu ukugirira impuhwe. Amen. Mu kibazo ufite, mu kigeragezo wicayemo, Hagira ukugirira Imana impuhwe. ikuzanira umuntu ukugirira impuhwe. Ni ukuri. Akangirira impuhwe, akambwira ati ni ukuri, ngaho yigemo. Ati njyewe wenda ni 5,000. Icyumweru cya mbere, icya kabiri, icya gatatu, ku cyumweru cya kane nkakwegera, wambabarira nkigendera. Ibyo byabaye inshuro 4. Ndangije mpindura isengesho, ndavuga ngo hoya. Imana namenye ntabwo ari uko ikora. Namenye ko ari Imana ifite imbaraga. Namenye ko ari Imana ihindura amateka. Namenye ko ari Imana itanga ubuzima. Amen. Namenye ko ari Imana ifite amafaranga. Ni ukuri. Nshuti, nahise mbona ikibanza. Yo. Ako kanya hari abantu nari narasengeye, mbona umwe ampaye amabati abiri, undi ampaye angahe. Ikibanza ndakizamura, ndacyubaka. Ni ukuri pe, ubu mu Mutara, aho dutuye mu murenge hariya wa Mimuri, ntabwo nkodesha. Amen. Niyo wanjye harafunze gutya, harakorotiriye, narubatse, ndafunga ama annexes. Amen. Rwose pe, icyo ngicyo Imana yarakivivuye. Nanjye naragiye ndasenga, mbwira Imana ngo umva Mana, hari icyo ntafite, hari icyo imiryango itampa, ifeza n'izahabu ntabyo mfite, ariko kuba uri muri njyewe byose birahari. Ndagenda senga iryo sengesho, ariko niko kuko guhita mbona ikibanza, ibintu byose biremera. Amen. Uyu nawe yari akomerewe, ngo Petero aramubwira ati ifeza n'izahabu ntabyo dufite, ahubwo icyo mfite ndakiguha mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, haguruka ugende. Aramuhagurutsa. Reruya. Amen. Ndagira ngo aka kanya nawe muri wizerera muri iryo jambo, urahaguruka muri bwa bushomeri wicayemo, urahaguruka muri bwa bukene wicayemo, Amen. urahaguruka muri ayo madeni, urahaguruka muri ibyo bitaro wicayemo. Wowe uri mu bitaro wabuze uwakwishyura kugira ngo utahe. Abo ndimo ndabivuga, ndimo ndi kubibona, hari abantu barimo barizwa n'amarira bari mu bitaro. Nuko umwuka bimishuriye. Hari abantu bari kurizwa nuko babuze uko bava kwa muganga. Wowe uri kurizwa nuko wabuze mituweli. Waba urwaye ariko ukabona nta buryo bw'ukuntu urajya kuri mituweli, urajya kwivuza. Bamwe baremerewe nuko ibyiciro, niba umuntu yararihiraga, yaratangaga 3, ubu bamushyize ku 8 cyangwa 20. Byarazamuye. Barimo barareba bakabona nta nzira, ariko aka kanya ndagira ngo Imana igucire inzira. Amen. Arangije ngo baramuhagurutsa, aramubwira ngo mu izina rya Yesu Kristo haguruka ugende. Ngo amufata ukuboko. Amufata ukuboko kw'iburyo aramuhagurutsa, ngo n'ububumbamburi, ngo uwo mwanya ibirenge bye birakomera. Ndagira ngo aka kanya hari umuntu ubona business akabona byarangiye, akabona agiye gukinga, ariko ndahamagara Imana izikomeza iyo business. Amen. Aka kanya urimo urabona urugo rwawe Satani yarwatatse, ukabona rugiye gutana. Aka kanya urimo urabona ko divorce yaje, ariko aka kanya ndahamagara Imana yo mu ijuru ikomeze urugo rwawe nk'uko uyu muntu ububumbamburi bwakomeye. Ni ukuri. Ndagira ngo wowe wari ucitse intege utentebutse, hari ibyari bitumye utentebuka, hari ibyari bitumye ucika intege. Waba wari umuririmbyi, ikigeragezo cyagugezeho, ariko aka kanya wavuye muri korali, imisanzu wayibuze, ariko komera muri uwo murimo, komera muri uwo murimo, ukomeze ushikame, fata ibihe wongere usenge, kunda mu rusengero. Uyu nawe ntabwo ari mu isoko yajyaga gusabiriza, abantu banyumve neza. Iki kirema cyahisemo gukurikira ahantu heza hazima, bamuheka bamujyana mu rusengero, ntabwo yagiye gusabiriza mu isoko, yahungiye mu nzu y'Imana. Nawe ndagira ngo ufate ibihe uhungire mu nzu y'Imana. Noneho muri iyi minsi bamwe noneho nta aderese bafite, ugasanga umuntu ati njyewe isengero barazifunze, ugasanga umuntu nese niba barafunze isengero, ko insengero tuzigendana mu mutima, ko hari amazu bahagaritse, umutima barawuhagaritse, bahagaritse gusenga. Ubu se umuntu agiye we agahagarara ubwe cyangwa agafata iteraniro, fata umudamu wawe n'abana mukore iteraniro, abana baririmbe, umudamu ayobore gahunda, wowe mugabo ubwirize, ejo gutyo ubwire abana ubatoze kubwiriza, gutyo urebe ko iteraniro ritaba. Ubundi ngo bafunze insengero, ugasanga abantu baraguye, ugasanga abantu ntibakiririmba. Fata igitabo cy'indirimbo, ufate abana muririmbe, muyobore iteraniro, urebe ko Imana itamanuka ikabuzuza umwuka wera. None se niba barafunze insengero, bafunze no kwiyiriza ngo ufate amasengesho y'iminsi 2 3, abantu ntibakiyiriza. Kandi namenye neza, soma Bibiliya iravuga ngo hari abadayimoni birukanwa no gusenga no kwiyiriza ubusa. None abantu ntibakiyiriza, barimo barinjirirwa gake gake. Uko binjirirwa niko Satani ari kubinjirira. Ya business ukabona irahombye, rwa rugo ukabona amacakubiri yaje, ukabona urugo rwawe niba rwari rumeze neza, ukabona umugabo afashwe n'umwuka w'ubusambanyi, ukabona atangiye kuguca inyuma wa mudamu we, kuko iki wacogojwe n'ibihe. Ongeza ibihe byo gusenga, wongere usenge, wongere usenge, wongeze ibihe byo gusenga nk'uyu wari ufite ubumuga, ariko arangije ngo ububumbamburi burakomera, ngo arabaduka, arahagarara, aratambuka, yinjirana nabo mu rusengero, aratambuka yitera hejuru ashima Imana. Ndagira ngo iri jambo Imana iriremere amashimwe. Ngiye gusengera abantu. Uku kwezi kwa 8 wa mushumeri udafite akazi, uku kwezi kwa 8 wa mukobwa wewe babenga, ndagira ngo tuzabona ama invitation. Wa mukobwa abasheri baza bakagukwepa, wa musore we wabuze inkwano, erega ukabona umusore ahisemo kwishingira akavuga ati nta kundi, none inkwano nazikura hehe? Ariko wikangwa n'ibyo bihe, wikangwa n'ibyo bihe bikugezeho. Muri iyi minsi ntabwo ari ukubeshya nuko na invitation ntayizanye. Nahuye n'umusore ndamubwira ngo ariko ko mbona ikintu cy'ubukwe cyakujyanye kure, handi ugiye no kureka gusenga ukareka n'umurimo w'Imana. Arangije arambwira ngo iyi Mana namenye hari ntigishoboye. Arangije arambwira ngo nuko njyewe niba nkundanye n'umukobwa imyaka 4, buri mwaka duteguramo ubukwe, narangiza nibura nkabona nta nzira nta nkwano. Umwaka wa 2 bikagenda gutyo, umwaka wa 3 bikagenda gutyo, umwaka wa 4 bikagenda gutyo. Uragira ngo ngire nti ko mbona ngiye kuzana uruhara. Ndangije ndavuga ngo pfukama. Twahamagaye Imana, ndi imbere y'Imana yahise abona ikiraka kidasanzwe, aragenda akora cya kiraka. Ni umwenjenyeri, urumva yahise apatana kuzamura ama etaje, ahita abona inkwano, ahita ategura ubukwe. Mu kwezi gutaha arabufite, mu kwezi gutaha arasezerana, ama invitation ati sinzi uko nabibu, ati njye byarandenze. Reka mbabwire, tujye twanga ikintu bita agasuzuguro k'abazima. Iyo umuntu kandi twahuye nawe arimo asenga, ntabwo twahuriye muri kabari, twahuye nawe yinjiye mu bihe byo gusenga, duhurira ahantu duhamagara Imana. Rero abantu ntibagifata umwanya wo kwinginga Imana. Ikigeragezo ni cyiza, wicika intege. Niba wari umuvugabutumwa ngo ucike intege ureke, niba uri umunyamasengesho ngo ureke gusengera abantu gute? Mwihangane, uyu munsi mwabwirijwe nyine mwabwirijwe n'umugabo udasanzwe ufite metero zidasanzwe, nuko Imana yampamagaye. Ariko nshima Imana ko ndi umunyamugisha. Rero ndagira ngo mbabwire, arangije ngo abantu bose babonaga, ngo abantu bose Babona agenda ashima Imana, baramumenya. Abantu bagiye kumenya ko ari wowe wari uri mu kigeragezo. Amen. Abantu bagiye kumenya ko ari wowe wari umaze igihe nta kazi, ariko aka kanya Imana yagukubitiye imodoka nziza. Abantu bakavuga bati uriya si wa wundi wirirwaga yaka lifuti, uriya si wa wundi, uriya si wa wundi. Ubu niyo mfite ivugabutumwa rikomeye. Wari uzi ko niyo ntafite itike madamu afata igare? Njyewe nta gare nzi, ariko mfite umudamu uzi igare ku buryo no muri Tour du Rwanda yajyamo, ararifata akanyongana, akaba angejejeyo, akavuga ubutumwa, akaba ari ukwitwarira, aranitwarira. Ntabwo biri aho no mu bukwe yarantwaye. Urumva rero bivuze iki? Wowe wari ucitse intege kubw'ikibazo ufite, waba muririmbyi utakiririmba kubwo gukangwa n'ibihe wicayemo, kubw'ibibazo wicayemo. Ongeza ibihe byo gusenga. Aka kanya nje kugukomeza nkubwira ngo iyi feza n'izahabu nubwo ntabifite, none ubona ugiye guterezwa cyamunara, none ubona wahawe préavis, ngiye kuzamura isengesho. Ndakubwiza ukuri ko mu minsi 2 wabona igitangaza cy'Imana. Amen. Wowe ubona wabuze igisubizo, wowe ubona wahombye ko ugiye gukinga, egera Imana, itakambira Imana yo mu ijuru, niyo murengezi. Twabonye Imana ibidafite ishusho izi ikabiha ishusho. Twabonye Imana izi ikaturengera. Ni ukuri. Twabonye Imana idukura muri bizinesi mbi twakoraga zitatubereye. Twabonye Imana izi ikaduha ubuzima, nta buzima twari dufite. Twabonye Imana igahindura amateka. Reka nkubwire, njye mu mateka ntabwo nari nzi ko nakora ivugabutumwa ryagira no ku isi yose. N'ubu ivugabutumwa nagiye no mu Bugande mu giterane. None se niba nakandagiye Bugande, ahandi sinagiye? Wageze. None se reka nkubwire, njye ureba nkubwire akantu. Yego. Njyewe niga mu wa 6 primaire yanjye. Yego. Nashatse kuba padiri. Naririmbaga muri korali indirimbo z'abanyagatolika zose, muri korali narindimo. Yego. Ndangije nabona padiri ngo ushobora byose nabaho umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ndavuga ngo ni ukuri ngiye kuba padiri. Muri icyo gihe ntabwo saa sita najyaga mu rugo. Twebwe twakuze dutungwa n'ibibabi by'amateke, cyo bita amakora. Reka mbabwire, dodo ziraryoha, ariko kubera ibintu by'icyatsi by'amabuye n'isombe iraryoha, ariko simbirya. Ni ukuri simbirya. Kubera iki? Nariye dodo, nako nariye amatekateke, nariye ibyo bitaga ngo niba ari isogo, twariye imishogoro. Yari imibereho mibi yandi iteye agahinda. Bivuga iki? Njyewe nanyoye isukari mfite imyaka 12. Nagiye kwa muganga, umuntu angirira impuhwe abonye neza ko nderembuye amaso, aragenda agura igikoma yakiguze agaceri ka 20 20 Rwanda. Araza ngo igikoma, numva igikoma kiraryoshye. Ndabaza iki gikoma byagenze gute? Ati se uyu muntu utazi isukari ni uwaheye? Ati ni isukari. Uzi ko hashiraga ukwezi nkititiza kugira ngo njye kugira gute? Kunywa cya gikoma kirimo isukari. Ngiyewe ubwanjye ureba aha ngaha nariye umuceri mfite imyaka 13. Niga mu wa 6, umuzungu yaraje ku ishuri, arangije aduha ikizami, aravuga ngo uri bubu wa mbere ndi bumuhembe. Narebyeho rimwe, yarageze mu wa 6 mbu wa mbere. Nari umuhanga, nubwo ndeshya gutya mfite santimetero zanjye, ariko uyu mutwe hari ibyo Kristo yawushyizemo kuva kera. Amen. Ndangije ikizamini narebyeho rimwe mba nashyize hariya, umuzungu ahita ampemba amvirope y'umuceri ibiro 2. Bavuga ngo ambirasi iragenda. Nageze mu rugo buri mwana wese yazanye urukwi. Ntabwo si twe twabonye umuceri ushya, ariko uko bawutetse simbizi, niba amazi ayo bashyizemo simbizi, icyo nzi ni uko uwo munsi twariye umuceri. Amen. Urumva rero bwari ubuzima butangaje. Narishatse kuba iki? Niba nashatse kuba padiri, njye nakoze ikizamini cya seminari ndagitsinda. Ngiye mu rugo mbwiye papa ati natsinze, ahubwo yafashe inkoni aranyirukankana, arambwira se urambwira ngo watsinze uragira ngo ujye kwiba? Ariko nareba padiri kwambara iri kora, ndavuga ngo ni ukuri nzaryambara. Ariko shimye Imana yabonye ko naburiye amahirwe mu gipadiri, ikampa andi mahirwe rata. Ngiye gusenga Imana iguha andi mahirwe ya kabiri. Muntu wowe ukurikira ivugabutumwa, ngiye kugusengera Imana iguha andi mahirwe ya kabiri. Amahirwe ya mbere nuko nanjye yancitse kuba padiri, ayo yarabuze, ariko Imana izana andi mahirwe ya kabiri. Gusa niba ndi revera pasitoro ya ngoro naririraga nkaba nyambaye, urumva Imana itarabonye agahinda mfite? Imana iguha andi mahirwe ya kabiri. Yarakabonye kandi yaguhaye agakiza ka nyako. Noneho ka nyako, k'umwimerere. K'umwimerere. Wazamura muntu ukurikiye iki kiganiro, zamura amaboko ubwire Imana ngo: "Nanjye bya bindi byananiranye, uyu munsi hari ugiye kubikoraho." Amen. Reka nkubwire, nje kugukomeza ngira ngo nkubwire ibyo byananiranye nibyo tugiye gusengera. Impamvu ndagira ngo abantu be gusaba nabi. Ngiye mu rusengero gukizwa, harimo umuhanuzi, ndahaguruka, bari kwitanga, hari ikibazo bendaga kwishyura salle, bageze ku 10,000, nanjye ndahaguruka ndavuga ngo: "Nanjye nzayazana kwa kane 10,000." Arambwira ngo ahita agira iyerekwa ngo: "Ariko nturakira Yesu umwami n'umukiza?" Ati: "Cyane." Ati: "Pfukama." Ariko icyo gihe nakoraga akazi ka 15. Ndavuga ngo: "Mva Mana yumva gusenga, iri teraniro ryose muri uru rusengero ntabwo habuzemo umuntu ushaka umuzamu." Uko ari gusenga nakira Yesu n'umwami n'umukiza, Mana mubwire ko nshaka akazi ka 30, mubwire ko nshaka akazi ka 30. Arangije ikintu yambwiye, arambwiye ngo: "Umva uko Imana imbwiye, ngakira ngo dore umurimo Imana iguhaye, ngo uyu murimo uzagutambagiza, uzakujyana amahanga n'amahanga." None se niba narageze i Bugande kubera iri jambo, n'ahandi nkaba ndi gutumirwa, urumva ntagiye? Ego ko byarangiye. Wisaba nabi, wisaba ibi. None se icyo gihe iyo nsaba akazi kizaba, ubu mba nyikarimo? Cyangwa babona baba barananyibye bakamfunga? Biragoye. Baba baranafunze. Biragoye. Bari kuza bakamfata. Ubu se ndi muntu cyo gukora izamu, mfite izihe mbaraga zafata ibisambo? Ariko Imana yararebye ibona ko ibyo nzabigwamo, impa andi mahirwe ya kabiri. Amen. Ngiye gusengera abantu, Imana izana ibaha andi mahirwe ya kabiri. Ukuri. Uri Imana ishobora byose, uri umutabazi kandi uri umurengezi. Mwami Imana yacu, iri jambo tumenye neza ko uyu wari wararemaye, nta buzima yari afite, nta mibereho yari afite, ariko Mwami Imana yiringira imbaraga zawe zikomeye. Nta handi yatembye, yatembye agana mu nzu yawe, arangije urahamusanga, uramutabara. Reka ubwoko bwawe bwari bucitse intege aka kanya uburengere. Hari abaruhijwe n'amadeni, hari abaruhijwe n'imibereho, hari abababajwe n'ubuzima, hari abababajwe n'uburwayi. Mwami mwiza, hari abo batereje icyamunara, hari abari bafite amazu aragenda, hari abacuruzaga biragenda. Mwami, abantu benshi bahuye n'ibihombo, hari abari bubatse ingo zirasenyuka, hari abari bafite abagabo baragenda cyangwa se abadamu baragenda, ingo zirasenyuka. Ariko ndahamagara andi mahirwe ya kabiri, ndahamagara andi mahirwe ya kabiri. Buri wese Mwami, buri wese ndimo senga, buri wese ukurikiye iki kiganiro, ni umuhe andi mahirwe ya kabiri. Reka umuhe kwakira, reka wongere umushumbushe. Yobu yabonye andi mahirwe ya kabiri, ahubwo ahirwa ubwa nyuma kuruta ubwa mbere. Reka ubwoko bwawe buhirwe Mwami kuruta ubwa mbere, kubera kubwo gukunda ijambo, kubera kubwo gukurikira iri jambo. Mana, nanjye senge muri iri jambo ngo bakire ubutabazi bumanukiye muri iri jambo, uhembure imitima yabo, kuko uri Imana ibikoze. Urakoze Yesu mwiza, urakoze, urakama none n'iteka ryose. Amen. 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 Amen.